nagiye muri gacaca kugira ngo ubutabera leta yari yatubwiye buhakorere ngeze muri gacaca twahanganye n'abatwiciye niba iyi gacaca iriho izahinduka amateka zahani murambi ntabwo twe twibyije kuhaza kwa tubya ngo tuzaye murambi ngo no hari urungiro ngo hari ahantu hanini bisaba bije abantu ngo bazabarindira umutekano ngo bazabane ibyo bibatunga kuko abantu bageze aha ntabwo ariko byagenze nkuko n'amazi yazaga habarayakasi tuyazanaga amazi habarayakatiye mu hari hirya nibaniya n'aya magufa uyu uko mbona ukuntu njye wasigaye njyewe nta wundi muntu asigaranye mu muryango wanjye kuko ni ibintu birebire cyane